hanze ko ah ndumva hari undi murwaye hanze injira ah dimase ndabavura ye ndabavura eh amakuru kuru ni menshi biragenda ko nanga ari cyane ah berumvikana muri gihe cya coronavirus ntawe bigende cyane rega eh rwose twese nungo hanyenyaza nitwa bandes nitwa sam ah witwa sam sam ariko ndumva atari ubwa mbere uri kwivuza hano aga ari ubwa mbere ah umaze kuba inshuti yawe cyane urakaza neza n'ubundi murakoze hanyuma se sam uko mwaje kutureba ni amahoro ndarwaye ndarwaye gute ndarwaye umutwe numva ibi no kunyiga mu misaya gukunda ah okay yakuri mu buzima TV yakuri YouTube ubone ese kufite ikibazo ikibazo eh ngaho mbwira ikibazo ufite ko numvise ngo bino bihe bya corona bazazana ibihe bya corona ahereke bihe bya corona eh bazazana udukingirizo twa corona ko dukingirizo gutaraza kugeza tunasohoka ntago udukingirizo twa corona no dupfukamunwa inzego z'ubuzima babonye yuko ari byiza yuko abantu basohoka bafite udupfukamunwa ntukajye ubwira abagenzi ba kare udukingirizo nyabuna no dupfukamunwa sibyo Thank you for watching Muzuma TV Comedy Show. Please subscribe.